Amarira, agahinda cyangwa umubabaro ni kimwe mu bigize ubuzima bwa muntu. Nk'uko ikirere gihinduka, ni nako n'ibihe ku muntu bihindagurika. Uyu munsi uraseka, ejo ukarira. Mu buzima habaho kuzamuka no kumanuka, ni ku isi iteye. Abantu duteye kandi bitandukanye, ndetse twakira ibintu mu buryo butandukanye. Hari abo twita ko bababazwa n'ubusa, abandi tukabita abagabo kubw'uburyo bitwaye mu kibazo bahuye nacyo. Ni byiza kureba umuntu ukamwigiraho, ariko nanone si byiza guhinyura akababaro k'undi. Ntukarebe mugenzi wawe ngo ni uko wabona ababaye ngo umubwire ngo biriya biroroshye. Ahari kuri wowe niko ubibona, nyamara kuri we birenze uko ubitekereza. Ibyo nita bito kuri wowe bishobora kuba binini ndetse cyane, kandi ibyo mpa agaciro mu buzima bishobora kuba wowe ntacyo bivuze. Bavandimwe, icyo nifuza kubasangiza none ni uko twakibuka ndetse tukazirikana ko twese duteye bitandukanye, kandi ko aho umuntu ava akagera agira intege nke. Ibinsinda wowe ushobora kuba ari byo bintu ushoboye, ndetse nawe ibyo utsindwa akaba ari byo mbaraga zanjye. Nuko rero twige kumva bagenzi bacu ndetse no guha agaciro amarangamutima yabo, aho kujora uko bitwaye mu kibazo. Tubabere ugutwi kubumva ndetse n'urutugu baririraho. Niba tutabashije kubafasha, twicecekere aho kubajora, kuko ntawamenya, hari ubwo ijambo wita rito rishobora kumusonga ndetse rikamusigira igikomere gikabije. Hari urugero rw'inshuti nziza twakwigiraho. Iyo nshuti ni Yesu Kirisito. Niwe wumva buri wese ndetse akumva n'ububabare ari kunyuramo. Ntajora, abikira ibanga buri wese, ndetse akita kuri buri kantu kose kaba katubayeho. Nuba ubabaye, ujye wibuka ko utari wenyine, hari ukumva ndetse kuruta uko wiyumva. Nuhura n'ubabaye kandi kuko utabasha kumva ububabare arimo neza, jya umuhumuriza, unagerageze guha agaciro amarangamutima ye. Nk'uko ukenera ihumure, ujye utanga ihumure. Nk'uko ukenera ukumva, nawe ujye wiga gutega amatwi. Iki ni cyo gihe cyanjye nawe ngo twite ku bo tubana nabo. Nicyo gihe cyo guhumuriza no gufasha mu gukiza imitima ikomeretse. Ijambo ryiza, gutega amatwi, igikorwa cy'urukundo, n'iyo cyaba gito cyahindura ubuzima bw'umuntu, cyashyira inseko ku mutima w'umuntu. Imana y'amahoro itubashije kumva ndetse no kwihanganira buri wese. Murakoze, mugire icyumweru cyiza.